umuhanzi arapfa ariko igihangano cye kikaguma ari urwibutso ku bacyumva ibinyejana bigashira ibindi bigataha. Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994 yatwaye ubuzima bw'abasaga miliyoni b'ingeri zitandukanye, abasaza n'abakecuru, abagabo n'abagore, abana bato n'ibibondo, abahanzi n'abakinyi, bose bazahora bibukwa iteka. U Rwanda n'inshuti zarwo bibukwa inzirakarengane zaje Jenoside yakorewe Abatutsi buri mwaka kuva tariki ya 7 Mata, akaba ari igikorwa kimara iminsi 100. Umuziki nyarwanda nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi watangiye guta umwimerere no kuvanga imico mu bihangano. Ibi byatewe n'uburyo abahanzi bari bafatiye runini mu muziki nyarwanda bari baramaze kwicwa, ndetse abenshi muri bo barazize Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994. Ahangaha twakubwira yuko umusanzu wabo ndetse n'umusingi wabo mu bihangano bashyiraga ku muziki nyarwanda bagashyiraho umusanzu ukomeye cyane. Iyo wumvise ibihangano by'abanyakwigendera bazize Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994 barimo Rugamba Sipiriyane, Sebanani Andre, Bizimana Roti n'abandi, usanga ubutumwa batangaga butandukanye n'ubw'abahanzi b'iki gihe. Ibihangano byabo bihararukwa, ibyabo byarumvwaga ndetse bigakomeza kumvwa, aho indirimbo zabo zamaraga imyaka myinshi zitegwa amatwi ndetse zinacuranga ku maradiyo atandukanye, cyane cyane no ku makasete abantu babaga batunze mu ngo zabo. Biragoye cyane gusanga hari umuntu udakunda indirimbo za Karahanyuze. Nta kindi kintu bazikundira usibye kuba zirimo urusobe rw'amagambo yuje ubuhanga n'ubwenge, adatandukanira ku muco w'Abanyarwanda wumvamo ibicurangisho gakondo nk'amashyi n'umudiho nk'igicumbi cy'umuco. Abahanzi baje Jenoside yakorewe Abatutsi ni benshi cyane, ariko reka twibuke bamwe muri aba bahanzi bari bikomerezwa mu gihe cya mbere ya Jenoside yakorewe Abatutsi bakaza kwicwa muri Jenoside. Ahangaha tugiye kukubwira urutonde rwabo byibura abahanzi 10, gusa ntabwo twirengagije ko hari n'abandi benshi bazize iyi Jenoside, nuko tugiye kwibanda ku bari bazwi cyane cyangwa se ibikomerezwa. Muhumure naratsinze nihimire ku rukundo, ntihagishibaka Umuhanzi wa mbere twaheraho twaguherera kuri Rugamba Sipiriyane. nkubwiraga kurumbuye wacu sibe none usibuwejo ngwejo bundi hazazurungano. Rugamba Sipiriyane yari umuhanzi wari ukunzwe cyane. Kugeza magingo aya ibihangano bye biracyakoreshwa n'Abanyarwanda. Azwi cyane mu ndirimbo nyinshi hamwe n'amasimbi n'amakombe. Uyu muhanzi yishwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994. Umuhanzi wa kabiri twavuga ni Sebanani Andre. Iyo uvuze izina Sebanani Andre benshi bamwibuka muri Orchestre Impala. Yari umucuranzi n'umuririmbyi, yarazwi no mu gukina ikinamico kuri Radio Rwanda aho yakinaga mu itorero Indamutsa. Azwi kandi mu ndirimbo zitandukanye harimo Mama Munyanana naniwe kukwibagirwa n'izindi. Uyu nawe yazize Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994. Umuhanzi wa gatatu twakubwira ni Bizimana Roti. Indirimbo zirimo Nsigaye ndi umuzungu, Nsigaye nitwa Patro na Nta munoza. Nsigaye ndi umuzungu, Nsigaye nitwa Patro ni za Bizimana Roti. Uyu muhanzi nawe yishwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994. Undi muhanzi twakubwiramo Karemera Rodrigue. Karemera yari umuhanzi wakundwaga cyane. Yishwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994. Nyakwigendera Karemera azwi mu ndirimbo Kwibuka, Ubara ijoro n'izindi. kwibuka niba bitabagaho nibagirwe ibintera
aba bose bagiye bazira ubusa, bazira uko bavutse ndetse n'ibindi bagenderagaho abari kubarenganya. Reka dukomeze n'undi muhanzi wari uzwi ku mazina ya Murebwayire Memel. Umuhanzi Murebwayire Memel yaririmbaga muri Orchestre Les Stadines, yizwi mu ndirimbo nka Ansira, Rugori Rwera n'izindi. Uyu nawe ni umwe mu bajije jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994. Undi twakubwira ni Uwimbabazi Agnes na Bizimungu Dieudonné. Aba bombi bari umugore n'umugabo baririmbanaga. Uyu mugore Uwimbabazi Agnes yumvikanye cyane mu ndirimbo Bazahora Bibukwa. Undi twakubwira ni Gatete Sadi. Umuhanzi Gatete Sadi yarazwi muri Orchestre Abamararungu. Azwi mu ndirimbo nka Ijambo ry'Ukunda, Julienne, Urugo rw'umugabo n'izindi. Undi muhanzi twakubwira ni Rugerinyange Eugene. Uyu muhanzi Rugerinyange yaririmbaga muri Orchestre Ingeri. Nawe ni umwe mu bahanzi b'ibikomerezwa bazize jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994. Twavuga ko abahanzi bajije jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 muri Mata ni benshi cyane. Harimo kandi nka Emmanuel Sekimonyo, Yarumuremye Surve waririmbaga muri korali Ndahimuka, Rwakabayiza Bekimasi na Kayigamba Jean Dodier baririmbaga muri korali de Kigali, Kalisa Bernard waririmbaga muri korali Ijuru n'abandi. Twasoza iyi nkuru tuvuga tuti twibuke twiyubaka kandi dukomeze kunga ubumwe nk'abanyarwanda. Ubu nta mututsi, nta mutwa, nta muhutu, nta n'ubundi bwoko buri mu gihugu cy'u Rwanda uretse ndi umunyarwanda, abanyarwanda gusa. Twitandukanye n'indi mico ari yo yose ishobora kudusubiza mu hashize, mu mateka mabi yaranze u Rwanda mu mwaka w'1994. Iyi ngiyi ni Ingabo TV, tubagezaho amakuru agiye atandukanye abera hano mu Rwanda yubaka. Dukomeze twibuke twiyubaka, tukwifuriza gukomeza kwihangana ndetse no kugira ibihe byiza. Ejo ni heza kandi hari umucyo, tugeraneyo. uwo muntu ukurikirana kubera iki mukurikirana ukamuhera muri 59 ukamuzamura muri 60 ukageza muri 43 no muri 40 ni ukubera iki? Ikintu nabonye nakomeje gutekerezaho ni ukubona ndagomba kwivuga, ni ukubona abana batagize ababyeyi nkamwe bagira umuco. Rwanda nyenda guhojeje shinjagira ni sheje ufite muzabona ibibagora bizakagutambamira urwo rukundo. Murabe maso hatagira umwanzu bacamo icyanzu. Murakomeze mutwaze ntabwo nzabahanza. Nzagumana namwe nsimbura ibibarwanya. Wa mwanzi w'icyatwa ubagarura mu cyaha nzamukubitija njamwimure. Muhumure naratsinze nemeye kuruhuka.
iri